Naomi yaraje aranyegera maze afata ishati arambaza ati urankunda? Ndamusubiza ati kuva kera twari inshuti nziza kandi amakosa ukora ntiyambuza kuba inshuti yawe. Naomi yarambwiye ati ikiranga umuntu nuko akunda kandi gukunda guhoraho. Nakunze Patrick imyaka 3 yose, ubu mfite impamvu ngomba kubona urukundo rushyashya. Naomi yavugaga atyo amarira atemba ku matama ye. Nabajije Naomi, ubu koko ntabwo ufite ikibazo? Patrick aragukunda kandi ni umwana mwiza ndabizi. Yahise ansha mu ijambo arambwira kuba ugitekereza gutyo ni imwe mu mpamvu nahisemo kumureka. Imico myiza n'imyifatire ye bigora mu maso, igihagararo cye n'uburanga guhora mu bitekerezo. Sumaya, biragoye ko wakwibagirwa Patrick, biragoye ko wakwigera wishima. Reka ngumane na musaza wawe mukunde maze mureke nawe ukundane na Patrick umuhungu w'inzozi zawe. Sumaya, ibi byose ndabikora ku bwawe, none dore wahisemo kunkubita igifunsi uyongera n'urushyi kubera ko nafashe iki cyemezo. Naomi yavuze ayo magambo numva nanjye aho ndi guhinduka, numva nimba n'umubabaro byaranshegeshe. Ndeba Naomi mu maso mbere icyo mvuga, ahubwo amarira atangira kwisuka. Nabajije Naomi, ese ibi byose hari na kimwe wigeze ubwira Patrick? Naomi yaramakaniye maze arambwira ati ntacyo kumubwira mfite, ngomba kumwambura umwanya mu mutima wanjye kuko ndifuza ko ubaho ubana n'uwo wakunze. Narongeye ndamubwira nti Naomi, zirikana ko Patrick ari wowe yakunze. Njyewe nkunda nk'inshuti isanzwe cyangwa mushiki we. Utekereza ko azamererwa ate nuramuka umwemukiye? Naomi yarambwiye ati ibintu byose bihora ari ntibishoboka kugeza bishobotse. Ndaje mwereke ko Patrick ashobora kubaho kandi akabaho akanakunda. Ndaje mwereke ko byose bishoboka. Naomi yahise andekura ishati maze ahita akomeza muri koridoro ajya kureba musaza wanjye mu cyumba. Yari asanzwe azi icyumba araramo kuko twajyanagamo kumuganiriza, ariko sinari nzi ko bansha inyuma bagapanga iby'urukundo. Nabimenye muri iryo joro ubwo nabafataga bagundiranye. Naomi koko numvise amaye isomo ry'ubuzima kuko nihutiye kumukubita narasobanukirwa impamvu yitwaraga uko yitwara. Nahise mbasaba ko baza muri salo maze barabyubaha. Yicaye muri salo negama mu ntebe mfata icyayi ndanywa. Hashize akanya mpita ngenda mu cyumba cya musaza wanjye. Nagezemo nsanga musaza wanjye akikiye Naomi baganira bitonze banasomana. Narebye imimerere barimo mbona ko byanze bikunze abandi bageze kure mu kuryoshya, ahubwo ari njye wasigaye inyuma. Nahise mbasaba ko baza muri salo maze baranyubaha baraza. Mbaye icyayi n'umugati. Namaze kubaha icyayi bakomeza kuryoshya aho muri salo. Numvise sonera bivuze maze njya gukingura igipangu. Ntungurwa no kubona hari Patrick uje mu rugo. Umutima warandiye mbura nk'umwirwa. Nubwo nta kosa nari mfite, ntabwo niyumvishaga uko bigiye kugenda. Patrick ninjira mu nzu hagasanga Naomi na musaza wanjye, umwe ateruye undi, bari kuganira bameze nk'abageni amaze iminsi mike bashakanye. Nta mpamvu n'imwe nari kubona ngo nyirereze Patrick ngo nibura mbanze ngende nikire Naomi akajisho arekore na musaza wanjye Yusuf. Namuhaye karibu mu rugo maze tugenda tugana muri salo. Ninjiye muri salo ndiyicarira maze Patrick nawe aba arinjiye. Yahise agwa mu kantu abanza guhagarara umwanya, mbona amaso ye yananiwe kwizera ibyo ari kureba. Naomi yegamye mu gituza cya musaza wanjye yarahindukiye arebana na Patrick. Hashize akanya mbona umwana w'umukobwa bifashe nk'ibisanzwe. Nise mbona ko Naomi yamaze kwikuramo Patrick kera. Patrick we amaso yaramaze kumuvamo. Umujinya namuziho wazamutse. Yahise agenda yihuta afata musaza wanjye amashati amubaza urakora ibiki na sheri wanjye? Nabonye bikomeye mpita ngenda mfata Patrick n'imbaraga musubiza inyuma ndamubwira nti Patrick have utagira icyo ukora. Patrick yararakaye cyane akomeza
kunyiyaka ariko ndamugundiye. Musaza wanjye nawe ahita ahaguruka arahagarara abaza Naomi ati uyu se we arashaka iki? Naomi yabuze icyo avuga maze Patrick aramubwira ati mubwire yewe Naomi mbabarira mubwire uwo ndiwe atazavaho anyibeshyaho na rimwe. Abasore b'ubu musigaye mwumva mwaza gusenya ibyo abandi bubatse. Umusaza wanjye yumvaga akeneye kumenya ukuri kw'ibiri kuba kuko kuva yagera mu Rwanda yabonaga Patrick na Naomi batari kumwe kandi yari wa muntu wihugiye ku buryo kumenya amakuru y'abandi bantu bitamubagaho. Iby'urukundo rwa Naomi na Patrick ntacyo yari abizi. Nagize koba kuko nabonaga imvururu zishobora kuvuka mu rugo. Patrick yari yarakaye cyane. Naomi umukobwa wavugiragaho yabwiye amagambo Patrick numva ni nk'ibikoma by'ibirunga musutseho kuko nibyo biyerana umuntu nyuma yo kumubabura. Naomi yaravuze ati Yusufu ndamukunda cyane kandi siniteguye na gato kumureka. Wihangane rwose Patrick kandi ufate Blanco umanagure mu mutwe wawe. Patrick yahise atuza ibyo gushega ngo arwane birashira yitegereza Naomi wari urimo gukurura Yusufu ukuboko ngo yicare maze akababara karamushegesha. Patrick yacitse intege ndeba maze aravuga Naomi ni wowe koko uri kunkorera ibi ngibi? Urakoze cyane Naomi ndagushimiye cyane. Patrick yahise yihanagura amarira mu maso maze ahita asohoka aragenda. Nanjye kwihangana birananira ndamukurikira. Nagiye muhamagara maze ageze ku muryango arakebuka arandeba arambwira ati Sumaye ibi byose byabaga gutya? Reba ntumbwire, ari inshuti yanjye nizeraga, inshuti twabanye, nawe makajya mbeshya akankunda agaca ku ruhande agakora biriya ntunambwire. Sumaye yarahemutse ariko nyine wagombaga kubikora kuko akundana na musaza wawe. Patrick yambwiye atyo ababaye cyane maze ahita asohoka aragenda. Ndebye kwita ngo mushyikire nsanga ntibishoboka. Numvise mbabaye ariko mbura icyo gukora nisubirira mu nzu. Nageze mu nzu nsanga naho byakomeye. Naho megamye ku rukuta ari kurira arambwira ngo musaza wanjye yarakaye cyane ari kumwita indaya. Musaza wanjye ntiyari muri salo iragiye mu cyumba. Mu gihe narasubiza Naomi mbona musaza wanjye aje afite urufunguzo rw'imodoka bigaragara ko agiye. Naomi yasohotse amukurikiye maze undi aramubwira ati please ndagusabye ntunkoreho. Nasigaye nabuze icyo nkora maze Naomi n'amarira menshi arambwira ati mbabarira unsabire musaza wanjye imbabazi. Namuremye agatima nituza aragaruka ndabizi. Uburakari n'ubushira ndamugusabira imbabazi. Musaza wanjye yari yamaze kujya mu modoka yagiye. Namasigara aho twicaye mu ntebe yigeze aho ansezeraho ataha iwabo i Remera. Mu masaha ya 2 z'ijoro papa na mama baraje maze ndabasuhuza. Papa yahise ambaza ati musaza wawe arihe? Ndamusubiza ni simbizi ako nyine yagiye. Nahise njya mu cyumba mfata telefone ndamuhamagara ariko nsanga nimero zavuye. Amasaha yakomeje kwicuma njyewe no kurya birananira. Yigeze nka saa 4 papa araza arambaza ati musaza wawe naragaruka? Ndamubwira ni buriya ari mu nzira aza ntabwo ndamubona. Narongeye mpamagara nimero nanone numva ntiriho. Papa yahise ajya kwiryamira ngiye nguma muri salo ndindiriye kagaruka. Bidatinze agatotsi karantwaye nkanguka mu gitondo ntungurwa no kuba nari muri salo ariko nibuka ko naraye ntegereje musaza wanjye. Nahise mpaguruka njya kumureba mu cyumba cye nkinguye nsanga rwose ariryamye nta kibazo numva ndishimye. Nahise njya mu gikoni gufasha Godanse maze bigeze saa 3 za mu gitondo ngaruka muri salo nsanga musaza wanjye yabyutse. Ndamubaza waraye hehe? Telefone zose ko arazikuyewe bite byawe? Arambwiye ati nahisemo kujya kwinywera inzoga ngo ngabanye stress. Musaza wanjye nubwo yari umusilamu yarishushanyaga kuko yikundiraga agasembuye. Naramubwiye icyo wakora cyose zirikane ko Naomi agukunda maze aransubiza iryo zina sinshaka kongera kuryumva amatwi yanjye. Ndamubwira hari impamvu biba byagenze kuriya ariko umenye ko ari wowe yahisemo. Musaza wanjye anera utwatsi arambwira mu buzima bwanjye nanga umukobwa
unyigiraho indyarya. Twakundanye ngira ngo ni umuntu muzima, nawe yari afite undi musore bihererana akamubeshya. Nagende nzakunda abandi. Tukiri aho ntaravuga irindi, nahise nakira message ivuye kuri Patrick igira iti ndagusabye uzinkuruka aka kanya ndumva ngushaka. Nahise musubiza nti ndaje mu kanya. Komita makuruka nitegura kugenda, ariko mbanza kubwira musaza wanjye nti ibyo utekereza byose uzurikana urukundo nawe magukunda. Nawe yaragukunze cyane akurutisha Patrick, mubabarire umwumve. Musaza wanjye nabonye atekereza akanya, maze ngiye kumva numva hari ukomanze ku rugi, ngiye kureba nsangane Naomi ugarutse, maze muhakariba. Musaza wanjye nabonye ko ari Naomi yagurukira agana muri koridoro kwegeye mu cyumba cye. Naomi yaramuhamagaye maze undi aranga aragenda. Numva nanjye birandenze, mpita mpamagara Yusufu n'umujinya, maze arahagarara arakebuka aratureba. Naomi arira ati babarira ndagukunda, umutima wanjye urababaye kubera wowe, ndakwinginze ntongere gutera intambwe umpunga. Naomi yavuga gutyo yakubise amavi hasi, ari nako amarira amanuka. Musaza wanjye nabonye bimukoze ku mutima, araza amufata amaboko yombi aramubwira ati wirira ndakubabariye kandi ndagukunda. Bahise bahoberana baguma aho bahagaze, ariko Naomi yarakiriza. Ubanza yarizwaga n'ibyishimo, ariko yumviye musaza wanjye avuga ati ndagukunda, nanjye ndababwira ni couple nziza cyane. Nahise nerekeza kwa Patrick, maze nakirwa n'umukozi mubaza aho Patrick ari, arambwira ngo ari mu cyumba cye. Nahise ngerayo nsanga araryamye yiyoroshe ishuka, ndamubaza umeze ute ko wabaye nk'umurwayi? Arambwira ati ndumva umutwe uri kundya cyane. Narebye ku ruhande hasi kuri tapi, mbona harunze amacupa 5 y'inzoga yanyoye n'indi y'igice, mbona ko yamunaniye. Ndamubwira wanzanye inzoga nyinshi cyane. Aransubiza ati nabonye aribwo buryo bwo kugabanya ibibazo Naomi yanshyizemo. Igute atekereza kumwimukira kuriya kandi tubanye neza? Niki namukosereje gituma amemukira bigeze hariya? Yambaza gatyo ndi kumukoza agatambaro gashyushye mu mutwe ngo ngabanye ubushyuhe namwumvanaga. Namubwira nta yandi mahitamo ufite uretse kwihangana ukakira izi mpinduka. Abakobwa ni benshi cyane, uzabona undi wo gukunda. Namaze kumwitaho, maze ndamubwira ndagiye, ariko ngize ngo ndashingura ikirenge ahita ankurura ukuboko arambwira ati Sumaya please winsiga ahangaha, ndagusabye gumana nanjye. Numvise ari ikibazo kuko umwanya wari ikibazo kuri njyewe. Namusabye kuruhuka, musoma ku itama, mpita nsohoka ndagenda. Numva rwahamagara izina ryanjye, ariko ndamwirengagiza ndigendera. Nageze mu rugo nsanga Naomi na musaza wanjye urukundo rwaryoshye, umubabaro n'agahinda byashize. Nahise ninjira mu cyumba cyanjye ndiryamira, ibitekerezo bimbana byinshi cyane. Nari ndi kwitekereza Patrick wantwaye uruhu n'uruhande, umuhungu nakunze kuva navuka, umuhungu wari inzozi zanjye kuva kera. Natekereje ukuntu yankuruye ngo ngumane nawe, numva ndi kugarura icyizere. Numvaga byibuze rimwe nzahagarara ngasomana nawe, ishavu n'agahinda bitwikiriwe n'umubabaro uhoraho bigashira mu mutima wanjye. Agatotsi karantwaye ndasinzira, nkanguka bugiye gucya, numvise telefone yanjye iri gusona. Ndebye nsanga ni Patrick umpamagara. Nitegereje telefone ngukanda buto yitaba, numva birananiye pe. Nibazaga ikintu Patrick agiye kumbwira, igitima kikadiha. Nkibazane ese Patrick agiye kwatura ijambo rimaze umubabaro?